Haleluya. Wa mukobwa wureke kwihebarata. Baravuze ngo ntacyo uzageraho. Baravuga ngo ntago uzakora ubukwe rata. Ubikoze bose babirewe. Haleluya. Bambaye ibyera we, bambaye ibyera baraje. Nyambaraga wa Yakobo rata. Ngo hahirwe umuntu ufite Imana ya Yakobo. Ngo kuko ni umutabazi uzamurengera mu makuba. Ni umutabazi uzamurengera bikomeye. Ni umutabazi uzamurengera rata amadeni ya ivugabutumwa kuranye no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official. Yesu ni yamamare. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Mbere na mbere tubanjije gushimira Imana ko yaturinze. Tubanjije gushimira Imana ko yaturinze abarozi. Tubanjije gushimira Imana kikomeje kuduhagararaho. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Muririmbye ratubwira ngo uzaza uca uwo mugozi. Yego. Hari umugozi wari uboshye ibyawe ariko Uwiteka aza uca. Haleluya. Ari umugozi waruboshye ibyawe ariko Uwiteka azawuce. Ibyo wabonaga ntanzira Uwiteka aza yiyerekane nk'Imana ishoboye byose. Haleluya. Reka noneho dutangire dusenga Imana yacu. Haleluya. Mana mu izina rya Yesu uri Jehova ushoboye byose. Aya masaha turaguhamagaye, aya masaha Kristo muririmbye aratubwira ngo mu mahanga yose ngabubaha Imana, ngabo ngabo ngo bagakora ibyo gukiranuka, ngabo ngabo urabemera. Kristo tuje imbere yawe, duciye bugufiya ngo ushyirwe hejuru. Abasore baciye bugufiya, abagabo baciye bugufiya, ababyeyi baciye bugufiya, abana bato baciye bugufiya. Kristo agira ikintu uhindura ku buzima bwabo. Aya masaha Kristo ndasenze, ndasenze Kristo, nsengeye inkozi zitameranye neza. Aya masaha Kristo ni wowe watanga amahoro. Imbere yawe niho tubonera amahoro, imbere yawe niho tubonera ubutabazi. Komeza wimanukire nk'Imana. Aya masaha Kristo manura mwuka wera, amasaha yerekane, amasaha igaragaze. Ndasenze abari hanze y'igihugu, amasaha ndabasengeye, amasaha wagira ikintu uhindura, amasaha wabiyereka, amasaha wabigaragariza. Urakoze Kristo, urakoze ko hari icyo ukoze, urakoze kuri Imana. Dutangiye utangirane natwe, turinde imbaraga mbi z'abadayimoni, turinde amahembe. Ikirere cy'abadayimoni ndagifatamiri mu izina rya Yesu Kristo. Komeza uduhagarareho, komeza udutabare mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Hamagara hari uwakumva, hamagara Yesu agutege amatwi. Hamagara kumva, hamagara Yesu agutege amatwi. Hamagara, oh hamagara hari uwakumva, hamagara Yesu agutege amatwi. Hamagara, hamagara hari uwakumva, hamagara Yesu agutege amatwi. Hamagara. Haleluya. Ngo noneho hamagara hari uwakumva rata. Aya masaha uhamagare. Haleluya. Reka tunyarukire muri Yesaya 59. Reka ofisho adufashe kuri muri Yesaya 59 ku murongo wa mbere. Yego. Haravuga ngo ego dore ukuboko kuwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza. Ijambo ryatubwiye ngo dore ukuboko kuwiteka ngo ntikwaheze ngo ananirwe gukiza. N'ugutwi kwe ngo n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kukumva. Ngo ntikwapfuye ngo ananirwe kukumva. Amen. Haleluya. Haleluya. Dutangije umuririmbyi uvuga ngo hamagara noneho hari uwakumva. Haleluya. Uwiteka ateza amaboko ku buzima bwawe. Haleluya. Uwiteka ateza amatwi ku buzima bwawe. Reka dukomeze. Ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu, ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu
niko kwabatandukanyije n'Imana ngo niko kwabatandukanyije n'Imana yanyu ibyaha byanyu ngo nibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ngo nibyo bitera kubima amaso ikanga no kukumva ikanga no kukumva haleluya kwirwa mu butayu usenga kandi urabizo ufite ibyaha uri murasenga usaba mwuka wera Imana nagikorera mu mwanda hoya kiranuka Imana izaza igukore ku maso Imana izaguha kawera ku buzima bwawe amen dukomeze dukomeze dukiranuka yego ngo erega amaboko yanyu ngo erega amaboko yanyu yahindanyijwe n'amaraso ngo yahindanyijwe n'amaraso intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa akanwa kanyu kavuga ibinyoma ngakanwa kanyu kavuga ibinyoma n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi ngo n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe by'ibihwehwe akanwa kanyu kavuga ibinyoma dukiranukira Imana Imana izaturengera Imana izadutabara haleluya ahagowe bamwe bavurangira avuze itavuze abo ngabo bazabona ishano tujye muri Yesaya 63 umurongo waho wa 15 Yesaya 63 umurongo wa 15 haravuga ngo nubwo waretswe ngo nubwo waretswe umva ijambo uryumve cyane uryumve cyane ngo nubwo waretswe kangwa ngo nubwo waretswe kangwa nihabe hari ukikunyuramo ngo nihabe ari ukikunyuramo nzakurutisha ngo nzakurutisha ahandi nguhe ubwiza buhoraho ngo nzakurutisha ahandi nguhe ubwiza buhoraho ngo nibyishimo by'ibihe byinshi ngo nibyishimo by'ibihe byinshi amen haleluya uwiteka agiye kuguha ibyishimo haleluya nubwo waretswe rata aya masango ngarize ngo uwiteka rimanukiye aje kuguha ibyishimo ku buzima bwawe amen amen haleluya ngo nubwo imiryango yakuretse nubwo abavandimwe bakuretse haleluya aya masaha uwiteka aje kuguha ibyishimo ku buzima bwawe tomini forezenebo uwiteka rimanukiye amen dukomeze ku murongo wa 15 hatubwiye ngo iki ngo kandi ngo uzonka amashereka y'amahanga ngo kandi nguzonka amashereka y'amahanga uzonka amabere y'abami nguzonka amabere y'abami nuko uzamenya yuko nge uwiteka ngo nuko uzamenya ngewe yuko uwiteka ndi umukiza wawe ngo umukiza wawe n'umucunguzi wawe ngo n'umucunguzi wawe munyambaragaya yakobo aho hatinde haleluya amen amen dukomeze ongera usubire inyuma gato ngo kandi ngo uzonka amashereka ngo kandi nguzonka amashereka haleluya ya mashereka rata y'amahanga uzonka amabere y'abami nguzonka amabere y'abami nuko uzamenya yuko nge uwiteka ngo nuko uzamenya yuko ngewe uwiteka ndi umukiza wawe ngo ndi umukiza wawe n'umucunguzi wawe ngo n'umucunguzi wawe umunyambaraga wa Yakobo ngumunyambaraga wa Yakobo rata amen haleluya amen hahirwa umuntu ufite Imana ya Yakobo n'umutabazi uzamurengera mu makuba hahirwa umuntu ufite Imana ya Yakobo n'umutabazi uzamurengera mu makuba haleluya amen ngo hahirwa umuntu ufite Imana ya Yakobo ngo kuko n'umutabazi uzamurengera mu makuba n'umutabazi uzamurengera bikomeye n'umutabazi uzamurengera rata amadeni yamurembeje ariko duha Imana icyubahiro haleluya ngo hahirwa umuntu ufite Imana dominifo ufite Imana ya Yakobo hahirwa hahirwa udakurikiza imigambi mibi nagendere mu nzira y'abanyabyaha niyicarane n'abakoba hahirwa ufite Imana ya Yakobo sinawe ufite Imana ya Yakobo haleluya muri imbya tubangwa mu ijuru imbere y'Imana dufite umuntu tuvugira ngo ni umukuru w'abatambyi ngo kandi yitwa Rukundo ngo duhamya yuko ngo izina ryacu riri ku mutima we sinawe ufite umuntu ukuvugira
Hallelujah. Official ufite umuntu kuvugira. Ni Yesu wabambwe. Hallelujah. Ni wumvugira. Amen. Hallelujah. Ngo kanda zahora horata. Azahoraho. Nawayikoma. Nawayikoma mungokora. Nawayikoma. Nawayikoma mungokora. Hallelujah. Nawayikoma mungokora rata. Imana ije gukora rata. Hallelujah. Ije gukora ntago ica ku miryango. Ubwo iza gukora nk'Imana, ubwo ikiyerekana nk'Imana, nubwo ubona byagucanze, ndagira ngo ngutangarize ko hari igitangaza cy'Imana kimanutse ku buzima bwawe. Hallelujah. Hari imirimo y'Imana imanutse y'amasaha. Ndumva ubutabazi bw'Imana, ndumva imirindi y'Imana. Tomini forezenemo. Hallelujah. Imana hari ikintu igiye guhindura ku burwayi ufite. Uwiteka arimanukiye mu ntambara uri guhura nazo. Uwiteka aramanutse, bigiye kumenyekana. Gusenga Imana ishoboye byose. Haleluya. Izabikore bakiriho batazagira ngo irabeshya. Izabikore bakiriho batazagira ngo irabeshya. Haleluya. Izabikore bakiriho batazagira ngo irabeshya. Izabikore bakiriho batazagira ngo irabeshya. Imana igiye kubikora bakiriho. Amen. Haleluya. Wa mukobwa ureke kwiheba rata. Baravuze ngo ntacyo uzageraho. Baravuga ngo ntago uzakora ubukwe rata. Ubikoze bose babirewe. Haleluya. Bambaye ibyera we, bambaye ibyera baraje. Bambaye ibyera we, bambaye ibyera baraje. Haleluya. Bambaye ibyera we, bambaye ibyera baraje. Bambaye ibyera we, bambaye ibyera baraje. Oh, nyirabe, nyamibwe ikeye we. Nyiramwiza uduteye irungu. Nyirabaya sana ninde ugukuye mu rungano. Amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha. Urangije uyu mwaka nyamibwa we, amata agira ubuntu. Murabe nyamibwa ikeye we, nyiramwiza uduteye irungu. Haleluya. Nyirabaya sana ninde ugukuye mu rungano. Haleluya. Haleluya. Imana igira neza rata. Imana ije kubikora bose babireba. Haleluya. Murakoze. Nge twabanye nitwa Nsingiza Umuremyi Evariste. Haleluya. Ndi umukozi w'Imana mu rugo ni mu Ruhango. Haleluya. Nkunda kukarago, nkakunda ijambo ry'Imana kuko niryo ryatubanjirije. Haleluya. Ndacyari umusore, ndi ku isoko, ndi no ku isoko. Haleluya. Ibindi Imana iduhana umugisha. Tuciye bugufi dusenga Imana itugirire neza. Uzi ibyifuzo ufite, uzi intambara uri guhura nazo. Noneho ngo hamagara hari uwakumva. Niko umuririmbyi atubwiye ngo hamagara hari uwakumva. Amasaha hamagara hari uwakumva. Niwe mubera wa byose. Hamagara hari uwakumva. Reka duhamagare Imana. Uri Imana igira neza. Uri Imana itabara. Twarakubonye byari bikomeye. Twarakubonye mu ntambara. Mini four. Ni Imana ugira neza bugacya bukira. Noneho turaguhamagaye Kristo. Buri wese ufite ibyifuzo wabigeraho ukabisubiza. Aya masaha turaguhamagaye. Amasaha yerekane. Turasenze. Dutumye isengesho rigende rigere no hanze y'igihugu. Aya masaha Kristo babashe kubohoka, babone ubutabazi bwawe, babone uburinzi bwawe. Amasaha imanukire, amasaha igaragaze. Yo Kristo turakwinginze. Ganza utegeke mwami. Ndasenze. Senge abari mu nzu y'imbohe. Mwami gereremo. Ngo Paulo na Sila bari mu nzu y'imbohe. Urangije umanuka nk'Imana. Imiryango ya gereza urangije uyikoraho. Amasa Kristo irakinguka. Masa Kristo gira ibintu kingura ku buzima bwabo. Kristo gira ikintu urema ku buzima bwabo. Urakoze Kristo. Tomini forezenemo. Urakoze kuri Imana. Urakoze kushoboye byose. Urakoze kuri cobo.
ushoboye na wundi wasa nkawe amaboko yawe ni maremare kandi ni magari urakoze Kristo urakoze kuri Imana urakoze ko ari cyukoze urakoze ko ari cyuremye urakoze kutanza amahoro yo mu mutima Tomini fo urakoze ko wishyuye amadeni urakoze Kristo urakoze Kristo urakoze kukijije uburwayi urakoze Kristo urakoze Kristo kababuza urubyaro urubahaye urakoze Kristo gera mu nda zabo ucagagura imigozi mu izina rya Yesu abari bafite ingo ingo zacenyutse turasenze mwami ni wowe uzubaka mwami ni wowe urema amasa Kristo turagushimiye turagushimiye ko ubatse ingo z'abantu turagushimiye ko wabaye nk'Imana turagushimiye Shime kubitamuruye nk'Imana turagushimiye kutanze mwuka wera turagushimiye kutanze agakiza turagushimiye Kristo turasenze ababuze ibyangombwa byo kujya hanze turasenze turagushimiye kubitanze turagushimiye kutanze perime turagushimiye kuri Imana turagushimiye ko ukuyeho inyatsi ku bantu turagushimiye Kristo harabari bafite amaseta amaseta bakoreragaho turayasenyeye mwami amaseta barayahumanyije turasenze mwami urakoze kuri Imana ya manuye urakoze kuri Imana ishoboye byose ni mu izina rya Yesu amen haleluya ibindi Imana itugirire neza naho ubutaha amen.